Muzehe chairman araje nawe undebera iyo foto. Umugore wa muzehe kuba ari ahangaha mu nama, muzehe nyiri kampani adahari, ni ikibazo. 죄송합니다만 Mwihangane. 회장님께서 Waje mu nama yanyu, chairman arahageze. Baguye mu kantu, bari bazi ngo chairman ari kwa muganga ararwaye, ameze nabi, ntiyumva nawe. Kobo yaramwizaniye. Ntago nzi kananga niki yabwiye se kuba se aje muri iyi nama. Yaje yambaye neza, ari serious, na muzehe nguwo rwose bari imbere. Bazi ngo muzehe mu mutwe byarashukunwe nako byarageze, hajemo igishorobwa cyarageze. 어이, Yewe we! 삼키시느라 바쁘신 분이 Ni gute ko abantu bari mu nama nk'iyi ngiyi ya kampani muza ahangaha kweri? 나오셨어요, Kuko 제양 muje kudusuhuza mabuja je wanga yu Mwenyezi ni 긴 mukase. 모양인데요? Ese kuri nshuro ushize ubwenge kugihera cyangwa 보면 gukora ibiki? Ntabwo so nibyo mukora. 깨어나셨으니까 Kuva data yabyutse ari muzima, yakangutse. 임시 이사회 같은 거 애저녁에 때려치라고 온 거 아닙니까? 예? Nje kugira ngo rwose mujye mukora ubusa, ngo muri mu nama zanyu zose muzahagarike, uranyumva? 회장님 모시고 오면 Ese musore muto, baketse ko ubaye uzanye isaha ngaha inama yahagarara? 사회가 결렬이라 될 줄 알고 Rwose kuza kwa saha ngaha ntabwo bidukanga habe namba. 당연하죠. Sawa, niko bimeze undari. 똑바로 들어라. Ndagira ngo unyumve witonze. 이번 임시 이사의 가장 중요한 안건은 Impamvu iyi nama yahamagajwe 바로 치매 진단을 받으신 네 아버지이자 ni ukugira ngo tuganire ku bugubura ubwenge bwa so, cyangwa bugeze kwa so yarabuze ubwenge bwibutsa, 그 이사이신 kandi ariho wahoze kampani ya Shine Rose Company. 우태인 문제였고 Ndetse rwose dushaka bishobotse uburyo ki yahagarikwaga nkaho rwose ahawe akaruhuko. 참석한 이사들 Arakuze. 일주를 통과시켰어. Ndetse tubajya gusanga aha kuba inama yose yawe bivuze ngo bose ko bemeje ko so bishobotse rwose yaruhukaga, bagahabwa akaruhuko. 아버지가 Araseka. 틈을 타서 Bivuze ngo 회사를 말아드시겠다 이건 urimo uragira ngo iyi kampani uyijyane witwaje ko data arwaye, sibyo? Umva ikibazo. 아버지는 어제 저녁에 완벽하게 기억을 되찾으셨거든요. Uzi igitangaje ni uko ijoro ryashize muzehe yagaruye ubwenge bwe bwibutsa, yatangiye kwibuka. Barumirwa, bari bazi ngo muzehe nibuka yarebye yitunze arabitegereza. 이사님들, Yemwe bayobozi! 그 아버지가 의식을 되찾으시면 Ese data aba yagaruye ubwenge bwe bwibutsa akabushyira ku gihe? 맞죠? 아. Mwese imyanzuro mwafashe mwayisubiraho cyangwa? 님? Mumbwire. 이사님, Ye diregiteri ho, diregiteri Kimu, mumbwire. 맞죠? Yemwe bagabo mwese muri aho ngaho, mufate imyanzuro. Ye yego musore. 맞습니다. Ye rwose so aba yagaruye ubwenge gusa, ko nanjye nta mpamvu yo kumukuraho n'imwe numva. Ibintu kirimo kujya mbere ra. 정말 기억을 되찾 Ese koko chairman yaba yagaruye ubwenge bwibutsa cyangwa? Ndati hoya. 그럴 리 없어. Ntibishoboka. 재군, Yewe Mr. Ye mugenzi, Mr. yavuga ni muzanano bakuranye bita ngo ni yanga ryu. 엄마 바지가랑이 붙잡는다고 Urakeka ko muri kumwe na nyoko uri hafi y'amakariso ya nyoko kiramutuka. 일 것 같냐? Mbere cyo bihindura kimutukiramo. 아버지, Papa. 저 아줌마가 어떤 사람인지 똑바로 보셨죠? Ubonye sekereteri cyangwa umugore nako sekereteri wawe icyo ari cyo? 이제 한 말씀 하시죠. Ese ko tutagira ikintu uvuga, uzagira icyo uvuga? Ati ubonye icyo sekereteri wawe ye ari cyo cyangwa je muri makeya tugeza kuri umuhungu we. 마과장. Chief Ma mugenzi we, Chief Ma umwungirije uhora hafi ye, umeze nka manager, general manager. 이 젊은이 누군가? Uyu musore nindera ikibazo. Ati uyu musore ninde? Arabaza umuhungu we. Karabaye imbere y'abantu bose, uzera mwihakanye. 오, Hey. 새로 채용한 직원인가? Ah, uyu nguyu ni umupagasi mushyashya muri iyi minsi mwangaje mu kazi. 아버지! Papa ise ntamwibuka, ntayibuka umuhungu we. Barabyumva, iyo ngiyo ni turufu itsinda sekereteri wanjye. Sekereteri hakuno bareba yitonze. 아, 여기가 어딥니까? Ahangaha turi ni hehe? Naho nagahibuka. 왜 날 여기다 데리고 온 거야? Ahangaha turi ni hehe? Kuki mwazanye ahangaha papa? 아버지. Papa. 아 갑자기 왜 이러는 Aza kuki ukora ibingibi? Kuki ukora ibingibi mu kanya kangana gutya? Kuki uhindutse? 병원에서까지 멀쩡했잖아요. Mu kanya kashize wari muzima, none dore hano hose tutangiye guhindura imitekerereze n'imivugire. 아 대체 왜 이러는 건데요? Mbese kuki umeze gutya wambwiye? 그만두지 못하겠니? Rekera aho ngaho. 이왕 이렇게 됐으니 Kuva byose bigenze bitya, 앞에서 회장님 상태에 대해서 확실하게 짚고 가도록. Mwese nko muri aha ngaha abari bari mu nama, hari byinshi mutari muzi ku bya chairman, none ko byose mbabwiye mu bimenyi bya muzehe. 사님, 회사 정관에 따라 Kuko rwose avoka wacu hani abizi, ndetse nuko amategeko abigenga. 제 상태가 되면은 대표이사 업무를 수행할 수 없다는 조항은 알고 있다. Ubundi bizwi ko umuntu ubaye ameze nk'adafite ubwenge buri ku gihe cyangwa ugeze ubwonko bwe budakora neza, ntago aguma ari perezida uwo ubihagarariye kampani runaka. Ndetse ndabizi, avoka Munyenzi arabyemeje. 이사회가 왜 필요한지 Niyo mpamvu rero iyi nama yahamagajwe kugira ngo uyu nguyu ameze nk'aho ayoboye, dushake undi wamusimbura. 지? Uyabyumva. 알았으면 회장님 병원으로 모시고 돌아가라. Niba koko yose koko mubyumva kandi munabizi, ushobotse rwose, chairman asubizwe kwa muganga ajye kuba yavurwa nakoboretse. 식으로 모실 바엔 병원 근처엔 얼씬도 하지 마. Musore muto, niba ari uko wita ku muntu w'umurwayi, ntabwo ufite kumuguma hafi. 송 비서 Uranyumva, secretary Songo? 병원으로 모셔. Herekeza muzehe umujyane kwa muganga. Songa vayo, ni umukobwa. 이마! Reka buretse tumukoraho nise ngo nimba ari gutya avura umurwayi ahora amucengeza, amuvana kwa muganga amuzana hakuno mu nama zidashinga, namuva iruhande. 어머니, Mama. 온다리도 명색이 이사인데 회의해야 Ese ubundi Ondari ntabwo ari mu bantu bameze nko muri kampani bakaba ari abayobozi? 되는 거 아닙니까? Ndakeka nafite kuza muri iyi nama yacu. 무슨 얘기하는지 Nubwo inama yayizamo, 나 듣긴 ndakeka ntago ibyo tuvuga yamenya ibyo ari byo. Ni ukumwita injiji muri makeya. Umugore araha aha. 아줌마! Shawu ukomeye byaramuri yakoze ubumwe bw'icyo nta kimwe uzi. 우리 아버지 치매 아니라는 건 내가 확인해. Ati umva ye mada, ngiye kurwana uko ushaka kose umenye ko data ari muzima kandi atabuze ubwenge bwibutsa. 기다려. Mwe mutegereze. 재영류 너도 Nawe ubwawe wewe yanga yanga ryu unyumve neza. 가요. Tugende. 가요! Nakuno se abajya neza ku mbaraga ise yabuze ubwenge bwibutsa, ndetse mugenzi hamwe atibuka n'umuhungu we. 이사회에 참석하셔야 되는 거 아닙니까? Yewe general manager, ese ntabwo ukeneye kuza mu nama ra? 아닙니다, 제이사님. Ndetse nta kibazo, directeur ije. 정신껏 해보십시오. Ntacyo rwose, mukora akazi kanyu nkuko kakabaye gakorwa mu nzira nzima. 뜻대로 될지는 Ariko 두고 봐야 알겠지만 말입니다. mbihanze amaso ndebe niba bizagenda uko mubishaka. Umugabo arahawe rwose, uruhande rwe ntago aruvaho. Ati mbihanze amaso maze ndebe nimba bigenda uko mubishaka. Acaho ndetse mugeze ntabwo yajyanye mugeze yajyanye na avoka bita mbese mugeze ni lawyer hani, avoka mugeze wa company, avoka muzehe n'umuryango we. Mwihangane gatoya, turacyakomeza. Umugore aracyabyibaza. 젊은이 Mugenzi agasohotse, mugenzi muzehe ntiyibuka, yabuze ubwenge bwibutsa. Si ibyo gusa mugenzi, hari mugenzi umukobwa mugenzi watumigaze muri izi nama, ndetse mugenzi gusa yaje mu nama ni Nyiramwiza Jaraka, umwe mu modo Nyiramutemba-nshyushyu. Sasa hakuno ku ruhande ujya kuyaka jakono na se muzehe ararwaye, ntago yibuka habe na mba. 회장님, Chairman. 여기가 어딘지 Ese waba wibuka ahangaha turi aho ariho? 기억나다 마. Ya, yego, ndahibuka. 여기 병원 아닙니까? Ahangaha turi ni kwa muganga warayi tugera. Icyo ngicyo kiragisubije. 나무, Igiti, 공차, imodoka, 모자 n'ingofero. 따라 해보시겠습니까? Wabisubiramo byose uko bikurikirana: igiti, 자동차 imodoka. 뭐라 그러셨죠? Harya ikintu umbwiye ni ikira? Karabaye tatu, karabaye. Niki cyongeye kuvuga? 100에서 7을 빼면 Ah, uba wafashe 100 ukavanamo 7, 습니까? wasigaza kangahe? 7이 남죠. Ah, wasigaza 97. Ntabwo nyumvira imibare. Sasa nguruza kwa se ko ni urugo ry'urusazi ni rwa kananga imbere y'umurwayi. 100에서 7을 뺐는데 Ah, papa yo wagira ugira ubwenge, ufashe 100 ukavanamo 7, usigaza kangahe? 어떻게 97이 남아요? Usigaza 97 cyangwa usigaza 93? 남지? Ni 93. Kiramusakuriza. Umva, umurwayi ntago bamuhahamura itundi. 97에서 또 7을 빼면요. None se muze ufashe 97 ukavanamo 7, usigaza kangahe? 80. Usigaza 80. 80. 80. 뭐예요? Papa, ariko uri umusazi, uri ikigoryi. 100에서 7을 뺐는데 어떻게 80이 나옵니까? Ufashe 97 ukavanamo 7, 예? uvanayo 80 kweli? Ntabwo 80 iboneka. Muzehe muri ibyangombwa kumusakuriza. 분들께서도 보셨다시피 Sasa nza ku ruhande. 마 Mwese mwabibonye ibyabaye mu kanya. 부장님의 온정적인 태도는 General manager wacu bita Ma rwose n'imyitwarire kuri chairman wiwe ntabwo yamusiga, ntiyamutererana. 리조트엔 Gusa ibyo ngibyo ntacyo bivuze kuri kampani yacu y'i resort yacu rero mu hoteli n'ibindi bijyanye na hoteli. Nawe ngeza ko inama yarakomeje, ndetse rwose umugabo avuga ati rwose yawe yise ngo ni kuba yanze kuza ahangaha ntabwo bihagarika inama yacu. 놓은 이번 골프 대회를 무사히 치러낸 재영류팀 Mwabonye ko bwa mbere ejo bundi ahangaha umusore muto Ondari yazambije umukino wacu twatatu yanga wa golf amarushanwa. 부장으로 Gusa umuhungu wanjye yanga ryo byose yarabigaruye, aragera arabitunganya. 본부장은 상임 고문으로. 위촉하도록 하겠습니다. Niyo mpamvu rwose ntabwo bishobotse rwose guhera uyu munsi iwawe wakoraga nka general manager yasimburwa, 원하는 agasimburwa n'umuhungu wanjye Yanga Ryo, 에게 맡기도록 할 테니 ko rwose umusore muto ameze nk'abashoboye ibijyanye na management. 꼭 준비하십시오. 재영리 본부장님, Ugeze rwose ahise ubyiza agiye kugira general manager nahaguruke bose bamubone. Yeah. Kuva ageze umugore yatowe, yahaye abagenzi umwana uburenganzira, mugenzi abe general manager, naho mugenzi wa general manager rusanzwe we baramushakira mugenzi indi post ari bujyemo. Sasa aha ku ruhande hari uwarakajwe na se, dore muzehe disi mama jenge we ntago ari hafi. 장님, Chairman. 아까 순서대로 따라 해보란 단어가 있어요. Hari amagambo twakubwiye mbere ngo usubiremo, waba ukiyibuka? 단어요. Amagambo. 예, Eh, 여기 안 나십니까? Ntago yibuka he? 안 납니다. Ntago nyibuka habe namba, muzehe karabaye papa. 웃음이 나와요? Wiseka. 무! Wiseka. 차! Yavuze igiti, avuga imodoka. 그랬잖아요. 어떻게 그것도 기억? Nyakatsi. 아버지 바보예요? Uri umuswa, uri mu biki muzehe? 맞아. Chifuma. 도대체 이놈 누구야? Hako uyu murimo kunsakuriza we ni igiki, ni uwahehe? 아니 누군데 자꾸 나한테 소리를 지르는 거야? Kuki ukomeza kumusakuza makero uramukira nkande? 아버지가 지금 Papa, wikugira nkaho umusakuriza, ahubwo niwe urimo kunsakuriza. 20년을 쥐어패놓고 Ibuka mbere kera nkiri muto wageze nkubita ingumi umvuna umusaya. 기억이 안 날 수 있는 겁니다. Ntabwo byibuka. 한번 팼 다음에 석 달 열흘을 Naragiye mara iminsi iri hagati y'3 kugera ku 10 ndi kwa muganga. 아들을 몰라보냐고요? Ntabwo bibuka ko ni umuhungu wawe. 누구야 아들이야 놈아! Uri umwana wande, ntabwo uri umuhungu wanjye. 3년간의 Samye zakono ku ruhande 제 매출 rwose mugenzi usanga hari uwatowe, ndetse mugenzi uko mugenzi yagatowe, mugenzi afite rwose kuba yagira uburyo ki kampani zizamurwamo. Niyo mpamvu bise mugenzi ngo ni Yanga Ryo, ndetse mugenzi umuzanano muri uru rugo rwo kwa muzehe chairman. 독단적인 새 리조트 Chairman wu ise wa Ondari wa Kananga. 난에 휘말려 있는 상태입니다. 현재 우리 리조트가 살아날 방법 Avuga ati rwose kampani yacu muri iyi myaka 3 ishize imaze nk'irimo kuba yasubira inyuma, gusa dufite uburyo ki twayizamura, ndetse rwose uburyo twebwe twazamura nta bundi, 유치하는 수밖에 tugiye gushaka ukuntu rwose twakurura abashoramari baturutse mu mahanga. 떨어진 리조트의 이미지를 Gusa gukurura rwose abashoramari baturutse mu mahanga 홍보팀의 새 nubwo twatunganya ishusho yacu mbi rubanda bari badufitemo banatubonamo. 리조트의 홍보 무대를 Niyo mpamvu rwose ngiye kuzana ushinzwe imibanire yacu myiza na rubanda rugufi, 맡을 isa ngo ni kwane Jaraka, ahagarariye byose bisa ngo ni public relations. Yeah, tayari n'umukobwa muto yahise mugenzi rwose amuha akazi, ahita amuzana mugenzi muri company n'abandi mugenzi bakorane, ni kwane Jaraka. Turabizi mugenzi uyu mukobwa akunda Kananga Ondare, gusa mugenzi anga bisa mugenzi ngo ni Ryu, nako mugenzi bisa ngo ni Nuzani Yanga Ryu, akunda uyu mukobwa kubi. 부족하지만 최선을 다하겠습니다. Muraho, banyita kwane Jaraka, ntago nshoboye byinshi, gusa nzakora uko nshoboye ndeko rwose company yatera imbere. Yeah. Tayari hatangiye kuba rokorotoma recruitment. Urabizi ngo iby'isi kila mutu nyanza kurura yisha sasa kono kurura nangara cyari urubanza kwa muzehe n'icyana cye. Papa, vugisha ukuri. 말해봐요. 지금 쇼하는 거죠? Iyi ngiyi ntago ari imyiyereko ngaragara gutuma gukina theater, urumva muzehe ngo gatuma gukina theater. 내가 아버지 말 안 듣고 그 맨날 사고만 치니까 Ese impamvu ko nawe gitaka byose nkubera umwana w'ikigusha ntakumva nkusuzugura, niyo mpamvu ushaka kugira ngo unyishyure gutya? 만들어 보려고. 어? 생취하는 거죠 지금? Igihe cyose washaka kugira ngo uzajye umuntu w'umugabo, none uyu munsi mu kunca amazi ingumi wamugingaho ni se. 네. Papa, ibyo nibyo. 뻑하면 이렇게 Ahitaga byose waragukubita ingumi wongera n'ubundi wongeye nkubitirira nta kibazo. 감이 와요? 늘 패더니 감촉이 오죠. Niba ingumi zatuma ugira ubwenge koko, komeza unkubite ingumi, nawe zatuma ugira ubwenge koko, komeza unkubite nkubita. Muzehe arahaguruka. Muzehe ni umusazi. 그런지 모르겠지. Wamuginga uzi uwo ndiwe? Yewe yewe muzehe, yewe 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 muzehe, yo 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 mani yo, muzehe ni umusazi. 우평호 씨! Nta muzehe ntacya bose ni ibintazi. 정신 좀 차려봐요, 예! 너 이놈! Wa muswa we. 쟤 누구야? Uri acyakora iki, acyakora iki? Kuje barahagarara, umutima uranzi. 회장님! Imbaraga zirabura, imbaraga zirabuze, bamuhatirije cyane kandi ameze nabi, ararwaye, arwaye mu bwonko mugenzi. Nibwo Kananga amenye ko se ameze nabi, ko byanyabyo atari imikino. Basanyi. Yikubise hasi dogite. 괜찮은 거 맞죠? Papa ameze neza? 어떻습니까? Amerewe ate muzehe? 다행히 Imana ishimwe. 경성 실신 같습니다. Habuze gato ntabwo ubwonko bwe bwangiritse. 아버지! 아버지 정신 차려봐요, 예! Papa, kanguka. Hari ugusakuza akagenda agemye zinagaruke. 아버지! 회장님! 아버지! Papa, chairman. 박사님! Muganga, mbwira. 말이 됩니까? 어제 저녁 깨어날 때까지만 해도 멀쩡했던 분이 Mugenzi cyahangayitse. 아침에 저럴 수 있는 거냐고요, 예? Cyari kizi ngo ni imikino. 원래 그런 질환일세. 회장님 이 정도면 중증 인지 장애일 수도 있어. 지금은 절대 안 돼. Nimba isi ameze gutya, bivuze ngo ntabwo bye byoroshye. 자중하게. Kandi bishobotse ntukajye warangaje umunsi kumureba, ni ukumusaza kurushaho. Jya kure ye iminsi mikeya, mbere nk'aho umwirinda. Kananga byaramucanze, ibyamuzehe biri serious, si imikino. Se mugenzi wawe kubona ibigenzi bya muzehe mu byandiko bye mu ikote, mugenzi, hari akantu kari muri agakofi, muri kofi indani mugenzemo agafoto kanuza ka Kananga na nyina kera kiri mutoya. Ntabwo muzehe amwanga, ndetse mugenzi ibyo akora byose bikora kubw'umuhungu we ngo azabisigaze. Gusa hari ugusigaza imitungo nk'iyi ngiyi abisi bose bayikanuriye, harimo mukaso n'umwana we, ntibyoroshye ibyo. Mugenzi, umuntu yivugiye ngo nyina wundi n'aba ari nyoko. 당신 올해 생일 선물로 Ndetse mugenzi yibutse rwose kera 아세요? ubwo mugenzi isi yarageze ka anniversaire, nyina ajyana mugenzi kanuza kakiri gato ka ondari gaha mugenzi hakuno muzehe ka kado ku munsi mukuru w'amavuko. Ah, mwana wanjye ni agacumaye katurebe daha. Mugenzi hari kera ndetse nibwo yahaye muzehe iyi bike. 고맙다 아들. Urakoze rwose mwana, jya akantu ko kwandikisha, mugenzi wamuhaye agacumu ko kwandikisha. 좋은 리조트 만들어 줄게요. Ndetse rwose muzavuga ati mwana wanjye, kano gacumu mpaye nzagasinyisha amakontara menshi ne dutere imbere njye nawe. Mugenzi ni agacumu, ubwo ndimo ndavuga mugenzi ikaramu mu kirimi cya bene data bo mu burasirazuba. Mugenzi Kananga ararize. Sasa hako kwa kane undi dore undi musagirangendo, indi Kananga kazi ripyungukanga. Mugenzi ko ripyungukanga yakaje, muzarimo gucaho haje nde? Pyungukanga bakise invisible ripyungukanga, ngo mugenzi utava ku izimu utaneshwa ripyungukanga. Sasa kwa kurande igiti, imodoka, hati, tree, car, hat, ya magambo yose muzengo avuga atatu. 93, 100 avanyemo 7, 93, 93 avanyemo 7, 86. 16 빼기 86 avanyemo 7, 79, 79 avanyemo 7, 72. 65, 65, 58, 51, 51, 54, 37, 37, 30, 23, cumi na kangahe nene, nuko 2, 9, 9. 우리 아들 Mugenzi twaranga mugenzi mugondo urutwe, mugenzi ukamuga mugenzi nyina yamubwiye kuri Celestin nkuru kuri birthday mugenzi ya 9 엄마 nyina ajya gupfa. 보신 거니? Mugenzi nawe yapfuye afite imyaka 9 na nika ondari, ntago we na nyina babanye, arabyibuka. 9, 9, Nawe undebere cyavangiye mugenzi cya Kananga cyakubise ahangaha umutwe, amaraso arava. Nawe undebere mugenzi mu kuvuga amagambo babaza se. 9, Arahonda urutwe. Yewe mugenzi, Kananga araje. Kananga mu nshuti, nubwo mugenzi baramutererana amwicaho, gusa mugenzi ni inshuti ye amuhora hafi. Ahonda urutwe, ahonda urutwe. Mugenzi we amubaza ni Kananga, bara ni mushutikazi ripcyungu kanga yararebye mugenzi rwose hakuno umutwe wose wavuye amaraso. Mugenzi yararenganye we, buri munsi aba hari mu bibazo, ariko bajya mugenzi guserebura mugenzi ntamwiteho. 우리 진짜 그런지 못하겠는데요. Yewe nishyirwa kujya mbere ngeza ko nkaje mugenzi wawe n'ibisa ngo ni niuza ni sodu inshuti nawe n'indi nanga ya kabiri, inanga zaga ni nyinshi cyane. Mugenzi kirimo kurira, muzehe ameze nabi, ni se ntago yarazwa. Mugenzi isarwa biri serious, yarazwa ngo ni imikino. Disi kihebye ni cya Kananga, birababaje. Muzehe ibyo yaraniye byose birayoyotse, birakagende bijyanywe n'umuntu basi wakabaye baba hafi ngo babe hafi bishoboke. Mukaso waje akurikiye imitungo nyakwicwa n'uburoro, nyakumara inka akarisha ibijumba umunyu, nta keza ke. Mugenzi arebye ahangaha abona agafoto ka nyina wa Kananga nawe bakiri bakera cyane, Kananga akiri mutoya, ni Kananga ondari. Sasa ngamye abantu bagasohotse. 관자라기를 홍보이사에 앉히겠다고? 아직도 미련을 못 버린 거니? Ese mwana wanjye, wifuje kugira ngo kwa kwani Jaraka abe manager muri company yacu? 어머니한테는 누가 Yakoze kwizima 했습니다. ndati mama rwose kuriya mukobwa yaje ngo dukorane muri iyi company, nta kibazo kimwe azateza. 인격은 만들지 마라. 그 정도 자신감도 없었다면 Ndetse mugenzi umugore avuga ati mwana nyago nshaka ko rwose bino ni ibintu bisa bigira nka hahandi imbwa ijya guhiga igisamagwe. 안 했을 겁니다. 그래. Ndatavuga ati rwose mama, iyo mba nafite confidence ntabwo nakabaye namuzanye ko rwose niyizeye neza. 네가 알아서 결정하고. Nyina avuga ati rwose mwe rwose ufata imyanzuro ukeneye yose, ndetse rwose ibishobotse byo kujya gurana na chairman wanga. 왕 Ati nta kibazo. 회장하고 보고 드리겠습니다. Mugenzi abwiye umugo mugenzi ko yajya kuba byiza na chairman wanga. You used the investment money from China Pacific. Sasa mugenzi chairman wanga ameze nka mugenzi akora mugenzi ku rundi ruhande, ari mu nama ahandi mugenzi ku rundi ruhande nanone. To enter casino. Ndetse rwose mugenzi afite umuntu waje kuba yamutera. Wa musore bisa ngo ni Swazi. Twabonye mugenzi kenshi mugenzi muri filime gusa tutamenya mugenzi agamije iki. Yaje akora ku ruhande. I thought you wanted to talk about investment. Naketse ko uje ngo tugane ku bijyanye no gushora imari. Are you threatening me? Urimo kunkanga? Urinde? You work for China Pacific? Ukorera China Pacific Company. Ni Swazi ava yitonze. Where that white stone is the parent company of China Pacific? Ese waba uzi ko White Stone ariyo company, ariyo meze nka ari umubyeyi wa company yitwa China Pacific? Neka kwenye zako nimuranga. Mugenzi Edward Swazi. Ndetse mugenzi ameze nko gusa imwe mu muri company yitwa White Stone. Ntabwo ndamenya kandi iyo ni yande. So you are the White Stone regional director of Asia? Ese abari we regional director wa White Stone Company muri Asia? President Wang. Ndatuma Perezida Wanga. Stone has been preparing to take over Shine Lodge Resort for some time. Umva, company nkora mu bita White Stone imaze igihe kinini ipangwa kugira ngo rwose iriya company ya Shine Rose, neza company ya Mr. Wu, muzeye chairman w'urwayi, kugira ngo tuyigire iyacu. Stop. Kubaye udahagaze, we withdraw the fund. Natwe turagose turasubiza inyuma inkunga zacu. Understand? Urabyumva neza? Sasa mugenzi ngo uyu musaza ahagarika mugenzi imikoranire ne company ya Shine Rose, mugenzi company ya chairman Wu. Nabihagarika. Bano mugenzi ngo bashora imari mugenzi muri company yiwe. Filimi mugenzi ngo muri mwitonze. Amunyihanganire. I apologize. I will stop right now. Rwose ngiye guhagarara guhera uyu munsi. I withdraw your investment funds. Ariko namwe ntimuvaneho inkunga yanyu nkajyaga mumpa. I beg of you. Ndabinginze, I beg of you. Well. Sawa. That seems to be done. Ibyo byose byakozwe kare. That seems to be done. Sasa mugenzi wa mugabo uriya mugore yari yize wa mugabo bisa ngo Mademoiselle J. Umugabo mugenzi yize ko ari bushore imari muri company ye. Ari na mugenzi yatumye muhungu ngo asanga harebe. Tubonye mugenzi ari undi umugabo mugenzi ngo ahagararwe uyu munsi mugenzi nanone ko yakorana na company ya Nuza ya Shine Rose. Ari mugenzi company ya Muzehe Wu. Isa onda ari sawa kananga. Nawe ndebere filime. Sasa mugenzi kwa muganga hari rwose mugenzi ugiye kuba yataha mu rugo. Obaye nk'umusazi mugenzi ni kananga. 죄송합니다. 이게 다 저 때문입니다. Yemwe nyihanganire banyakuba byose nijyo biteye. 회장님께서 저렇게 되신 것도 rwose chairman ameze kuriya. 작은 회장님이 저렇게 된 것. Ndetse n'umwana wa chairman ameze gutya bose bameze kimwe barwaye. 제가 잘못해서 그런 겁니다. Byose nijyo biteye. 그게 무슨 말입니까? Shaka kuvuga iki? 우원다리 이사님 대회에 실격한 게 제가 MP3를 잘못 전달했기. Impamvu Undari yatsinzwe ariya marushanwa nuko ninjye wamuhaye MP3 player eteri ya nyayo. Mugenzi ya fake. 그래서 회장님께서도 쓰러지신 거고요. Ndetse niyo mpamvu rwose chairman abura ubwenge bwo bwibutsa. 당시 Mama mukobwa ari byumukanga. 라신 모양입니다. Wikwibeshya ndakeka ubona ko wibeshye. 되신 건 Impamvu chairman ameze kuriya 갑자기 마음을 바꾸는 바람에 nuko abashoramari be bashinwa bajyaga bashora imari muri company bose bameze nkaho bavanyemo akabo karenge mu masegonda ya nyuma. 이평강 씨가 잘못한 게 아니에요. Ndetse rwose ntago bifite aho bihuriye nawe si wowe nyirabayazana. 그럼 그게 none bivuze ngo 그래요. ye nuko bimeze muko. 공연히 이평강 씨가 마음고생한 모양이군요. 그런 걱정 마시고 bigaragara ngo wahangayitse gusa ko nyaguhangayika. 잘 좀 부탁드립니다. Ahubwo ndakwinginze umfashe uriya musore mutoya umwiteho. 네. Ndatsaba ndabikora. Ye. Sasa mugenzi abashoramari mugenzi bavanye ubwa mbere kananye muri company ya Muzehe. Nibo twabonye mugenzi ari undi ubatera avuga ati namwe imari mwari mugiye gushaka yose muhagarike. Bise ngo ni squazi. Mugenzi wabagatashye mu rugo. 이게 큰일이네. Mbega ibintu bitunguranye batadayirema. Bose kugwa mu kantu. 모시기도 그렇고 뭐 그렇다고 어디 호텔로 모시기도 그렇고. Ndibaza uyu musore tumujyane muri hoteli tumujyane hehe kweli? 아이 참. Ushaka umuntu namuja kumucumbikisha hehe? Nacyo katumujyane wanje. 그래도 됩니까? Oya ntabwo nabikora. 네. Umva. 가뜩이나 자존심도 센 사람인데 N'ubundi nawe uzi rwose ni umuntu w'umwirasi. 창피할 거잖아요. Ntabwo yatanga se kuri hoteli ya se ko azi ko bari bumunyege bakanamukoba. 음식을 끓여 말해준다. Ayi rwose banshinga niba ugiye kumujyana iwawe nta kibazo we yaburetse. 누가 니네 집에서 잔대? Ninde yavuze ko nyina ajya kuryama iwawe? 안 주무셨어요? Ntabwo nyakubahwa se ntabwo wari usinziriye? Arasinziriye ashyira hakuno inkweto zinuka. 이 집에서 안 잘 Ibirenge. 거니까 걱정. Umva njye ntabwo najya kuryama iwawe kirira atamenya ko njya kananga ako amajyana igihe wowe waretse kunyiyenzaho nose ndajya kuryama ikibintu cya kano kimushyiraho abikuraho nshaka ubwo gikunda kwiyenza sasa hakuno kwa aje kuryama koboyi yanze mugeze kujya kuryama mugeze kujya kwa hakuno kuryama mu kazu k'inkoko. 안 오실 그래요? 에? 그래요. Umva njye ndarara ahangaha hano ni heza ntabwo njya mu nzu indani ikananga koboyi ara ni urugoryi rw'Imana. 이런 닭대가리들. Yewe nkoko. 잊었냐? Mwanyibagiwe ni njye mbwa bushize twararanye turi kumwe. 더러워 죽겠다. Ntazi ko umusore ukora ibingibi uko biyekora ni ibiki ahangaha abandi bacaho. 온달 씨 Yewe undari. 강원도거든요. Ahangaha turi muri Kanguwondo mugeze na gace gashika konja bya hatari. 밤 기온이 얼마나 차이? Hano hantu urakonje ugeraho gupfa nureba n'abahubwo. 나 같은 놈 kabona nubwo napfa 는 게 낫습니다. n'ubundi umuswa nkanjye akwiye kwicwa n'ubukonje mugende mujye mundeke. 딴 데 가서 죽지 여기까지 왜 따라왔는데요? Ese wajya ugashaka kujya gupfira ahandi hatari gupfira ahangaha iwacu. 구질구질한 인생 끝내는 데는 Nabyibajeho kenshi. 내 집 망한 데도 없더라고. Aho rwose abanya ahantu heza ho gupfira ari ukuza nkapfira iwanyu sawa nacyo pfira aho ngaho. 왠지 마음대로 하세요. Niba ukeneye gupfa nkuko ushaka pfira aho ngo nta kibazo katwe twigendere. 작은 회장님 뜻이 Boss we 그러시다면 kuko niba ari kubishaka rata wipfire ngeka nigendere mu rugo ryirucaho bagasubira ahantu runaka rundi. 눈물도 없는 것들. Aha bose bafite nta mutima bafite nta n'ibibazo bamfitiye banyakupfa. Ntabwo ngiye uyu munsi nipfire ntacyo bitwaye n'ubundi kubaho ntacyo bimaze muri iyi si bayeho nkuko mbayeho birakatsindwa birakasanga mpisi nawe niba ugeze ahantu kigiye kurara byose kigiye kurara ahantu hakonje mu nzu indani nako mu nzu y'inkoko. 다리 씨 Ndetse mugeza ku ruhande 리조트 홍보이사로 취임한 거 mugenzi wa mukobwa mbese mugenzi ngo ni Jara akageza yamwandikiye message ati rwose dari ondari uyu munsi bwo rwose wangize umugenzi public relations manager wa company yaso telefone arayizimya. Sasa mugeze amasaha y'ijoro asa mugeze ku ruhande hari imyanzi bahari ni aho mugenzi muzarwariye arwariye hari uwazaga mugeze ni avoka mbese ngo ni lawyer hani. 들으셨습니까? 그러게 말입니다. Ndetse rwose bwatugeze umva ibyavuye mu nama ndetse rwose nabyumvise ibyavuye mu nama. 공증은 받아오셨습니까? Ese waba rwose wabonye attestation mugeze sinzi attestation y'iki ndetse nayibonye. 지금 받아오는 길입니다. Nayakiriye. 회장님이 주신 카드는 언제 꺼내실 겁니까? Ese ya karita muzaduhe ni irya mutangiye kumwayikoresha? 아직 Ndetse ntabwo mbizi. 왕 회장과 어떤 딜을 Gusa ntago ndamenya hagati ya Madamazera J na chairman wanga w'umushinwa byagenze bite n'iki bapanze. 했습니까? 그걸 알아낸 후에 서든 듣지 않겠죠. Ndetse rwose reka tubanze tumenye n'iki bapanze hagati ya bombi hagati y'umushoramari w'umushinwa n'uriya mugore wasimbuye muzehe nibwo tumaze tumenye n'iki twakora dukoresheje ikarita muzehe yadusigiye. None 기다려봅시다. Natugaze rwose ihangane musore muto rwose beretse gato mugeze ubwo bwa avoka wabo avoka wa company. Sasa mugenzi ntago nzi bano bombi barapanga iki ko umugore yakinjiye baraceceka baratuza. Aba bose ntibavuga rumwe mugeze n'uyu mugore harimo bisa mugeze ngo ni general manager bitita mugeze ngo ni chief ma general manager ma. Umugore afite mu ubwoba kubera abantu bigometse azafu ya muzehe nawe ndebere. Iyo uri umukene abakunzi barabura wakira abakunzi bakaza gusa utazi abaje bose umwizane n'umubi ninde nabisi mugenzi b'iyi minsi ibintu byatwaye abantu imitima. 어떻게 되든 Nyakubahwa muzehe inshuti sheshusheri 제가 돌볼 거니까. Rwose ntago nitayeho uri indembe bingana cyo rwa ibintu bingana cyo gusa nzakuba hafi ntugire ikibazo nzakwitaho. Umugore araha ni kabutindi y'umugore. 제가 얼마를 기다린 세월인데. Avuga ati nategereje igihe kinini igihe kirekire. 그러니까 회장님도 Nuko rero 더 이상 절 ntago nshaka ko ungira umugore mubi. So please don't make me into a bad woman. 아시겠습니까? Uranyumva? Ti comprendere mwa. Mugenzi ku ruhande, mugenzi wiga amasaha y'ijoro rero, ko mugenzi wose mugenzi aba yiga buri gihe, nubwo mugenzi yiga bikanga, nyina akamwiba amafaranga y'ishuri akabura, mugenzi yirwa nakiga. Ni nyiragasazi. Ko mugenzi bwakije, mugenzi aje kananga aryamye, yisa mworose do. Mugenzi yabanje akana karamworosa, mugenzi kwinga ka mugenzi nakaje nkamworose. Disi n'urugo rw'ubusa, mugenzi urugo rufite abarukundo barwitayeho, nta wangwa na bose, ndetse mugenzi nta nukundwa na bose. Ibyo ni iby'isi. Na Yesu umwana w'Imana abamwanze nibo bari benshi kurusha abamukunze. Sasa ngaha mu cyakare hari uwaje waramutse nakana, undi ati yego naramutse mwana wa koboyi. Sasa bigeze bikamuzira, arabona inzu y'inkoko, inkoko zageze mutamutotoro zose ziramutotobeka. Kwigu yakaje ni mu cyakare, burakeye wese wese yakonje, ahantu yaraye harakonje. Ngeze agace utabona kwa Kangondo, gace ko muri Korea mugeze kaba hafi y'ibirunga. 우원대 씨. Hakonja kubi. 욕실에 뜨거운 물 받아놨으니까 얼른 씻고. Yewe nagushyiriye amazi muri dushe ashyushye, ugenda woge maze umwe n'icyayi. Amazi ashyushye mwihangane. 나 같은 놈한테 Ntabwo amazi wese ashyushye bakayatekera umuntu nkanjye w'ikigoryi w'ikigwaregware w'ikicucu. 얼음물이나 깨고 섭씨 2도씨 물에 씻는 게 맞지. Basi nkeneye ngiye nk'ahantu hari dogere Celsius 2 kugira ngo ngabanye ubushyuhe, nako nongere ubushyuhe manyagwe barafu zindimo. Wese shawe yakonje, afite imbeho, aza hakuno hafi y'amazi ni ukoga gusa, amazi arakonje. Zakoze mu mazi kuva barafu arabije imbaye noze napfa arakaraba. Koga benshi bapfa bazira imisonga y'amazi. 얼른 세수하라니까요. Bajya batye kurya, jya ko sitye kurya, mfite kujya mu kazi. Dore arakonje my friend. Sasa nukujya mu nzu kujya kurya, abantu ngeze baketse bo bashungereye izambura mukoresha eshatu. Sasa mu nzu ndani kwakinji aje kurya kugwa hasi, yaraye ntako yose ntacyo rwose mbo yamudishe bishoboka. Ahangaha arishyushya gusa, uwo yishyuririza ku biryo bye nta mwagashaka abanyamwanda abantu nk'aba ngaba. 이게 다 뭐야? Ahanga mugeze avanye nyina mugeze wakabakanyira agasazi, nyina bari byungukanga 이런 밥상 umwe w'igisambokazi nyina mutuzo. Nta kiranga twese tugiye kurya. Yewe acana hakuno urye cyanze koga. 생일날은 딸랑 미역국 한 그릇 끓여주더니만 Wa mwana utetse umunsi nk'uyu nguyu ibiryo bimeze gutya gusa ushaka kwitaka ku munsi mukuru w'amavuko. 맞습니다. Ibyo bivuga nibyo, ntabwo umusaya arawugorora. 저 같은 놈한테 갈비찜이 웬 말입니까? Hasi koko gutunga gaburira umuntu koko y'ikigoryi nkanjye ibiryo nk'ibi ngibi byiza. 우리 밥에 맛간장이면 충분하죠. Umuceri bwo kunywa uwo ko ni mwinshi cyane. Angaha kiryaho uyakireba kimwe kuko gatetse sime ku meza dukuntu kiryo. Nta discipline nta do ishyira yako n'umunyu. We zana rya discipline ku meza. 그만 좀 반찬 좀 먹어요. Urugo ryirura. Do bose abacira umuceri. Ku meza nta discipline ihari. 괜찮아요? Meze neza. Kandi uvuye kumukubita. Fata amazi unywe. Ikigoryi kira. Ubundi baravuga ngo n'imbwa irimo kurya nta muntu uyikubita, none kuko murakubita umuntu arimo kwirira. Urugo muryoherwe kirivumbura kirigendeye, arivumbuye uko bamukubise kurya arabiretse. Kuba yafite ibibazo my friend. 무슨 왜 저러니? Aze kuki ameze kuriyara? 입이 돌아갔나? Cyangwa yasaze ko yaryamye hanze. Sasa neza ku ruhande. 다고? 네. Ndetse mugeze wacyama kuko mugeze cyamani wanga wa mushiramari w'umushinwa mugeze ngo yavuye mu gihugu agiye hanze y'igihugu cyabo. 아무 통보도 없이 일방적으로 떠난 것 같습니다. Yagiye adatangaje n'inkuru yuko agiye kubagira ngo dusezere. 쓴 건 아닐까요? Cyangwa byari byakozwe na manager ma. 대회 때문에 이용하려고 했던 자니까. Ndatse rwose uyu avuga ngo uriya mugabo abantu basinye bagira ngo bamukoreshe mu mukino mu marushanwa y'abari bateguye ya golf. 있겠니? Nta mpamvu rimwe guhangayika ihari. 그럼 해외 투자는 화이트스톤 쪽으로 계속 추진하겠습니다. None se bijyanye no gushora imari byo mu mahanga bya kampani ya Whitestone byo bihagaze bite? 그래라무나. Ndatse reka tukore gutyo ubwo dukana n'iyo kampani ya mugabo tube tumuretse. 회장님은 계속 잠만 주무시는 겁니까? Ese chairman araguma aryamye gushaka kugeza ryari? Mwihangane gatoya. 그러시는구나. Ndatse niko bimeze gusa amaze akomeza kuko aryamye. 한 번도 쉰 적 없이 밥. N'ubundi amaze iminsi myinshi ataryama kuva igihe cyose yari yakora akazi, imyaka myinshi cyane. 이제 좀 쉬시는 것도 Basi uyu munsi reka aruhuke. 괜찮겠지. Afite ibihe byiza byo kuba yaryama akaruhuka muzehe. Samye nko ku ruhande kugeza ubwo yakaje. 찌까란 걸 조금 늘려야 되는데 지금. Mugenzi ntuzane review nkanga yemwe muzehe yego muko. 그 보이나 그 작은 회장이 리조트를 다시 찾는 Muzehe gashya gatangaje wa musore umaze iminsi abi wawe ngo yabonye uburyo ki ngo yatuma hoteli yasongera ikabiwe ikabiye. 원하는 건가 하고. Rwose niyo mpamvu uri ahangaha twese yaduhamagaje rwose ngo tuze tumufashe ngo rwose ngo yavumbika rwose hoteli yasuye akongera akayisubirana nibyo arimo arigaho filimi iraha ntabwo nzi yavumbuye ibiki mugeze byatuma rwose mugeze hoteli yasuye yisubirana ndetse mugeze rwose ahangaha hari mugeze rwose mugeze ngo agaragaza amategeko yose y'igihugu cyabo ndetse mugenzi bigaragaza ngo umugenzi ufite kwita ku muntu uko ufite kumwitaho guardian. 출력되죠? Mva impurima kano gapapuro rwose nagashaka ari impurima ntabwo mugeze impurimye ikintu kananga gusa ngo mugeze abonye mugeze uburyo yagarutse mugeze hoteli yasuye mugeze kongera ikabiye imitungo y'iwabo. 이평강. Nibyo ngukanga. 이게 뭔 줄 알아? Ibi ngibi uzi byari byo. 수균 계시신 거. Guardian application mugeze rwose nyine ibisaba kuba uko waba umurinzi cyangwa mugeze umuntu wita ku muntu runaka umurezi guhera uyu munsi ni njyewe ugiye kuba rwose umuntu wita ku murwayi we data. 그럼 우리 아버지의 재산은 몽땅 내가 다. Kandi iyo wita ku muntu w'umurwayi n'imitungo ye yose bimeze nk'aho ari iyawe. 자, 그럼 리조트 누구 거? Bivuze ngo ubu ngubu ni ndege iriya hoteli ya data n'ibijyanye na hoteli byose ni ibyawe. 리조트 누구 거? Ni iyande ntunga urutoki ni iyanjye. 이것들 이제 뒤졌어. Let's go. Bariya bashenzi bose batatse imitungo ya data bose bagiye kumbona filimi iraha. Umugezi rwose ngo byongere kugaragaza amategeko y'igihugu cyabo ndetse ngo byose abonyemo ko mugenzi iyo wita ku murwayi iby'umurwayi byose aba ari ibyawe ibyo mugenzi bavuze rwose mugenzi ngo iby'umurwayi biribwa n'umurwaza. 전화? Hari telefone ivuye kuri ondari telefoni yego. 치매 진단을 이용해서 Ondari rwose yavuze ikigo cyacyo rwose agiye kugaragaza ko rwose arwaye 다시 신고를 낼 거라고. ndetse niyo mpamvu rwose yasabye uburenganzira bwo kuba yaba umurwaza wa se guardian cyangwa mugenzi wita ku murwayi 이거? yatse uburenganzira. Jensi arabyona umugore ni mukase wa ondari. 언더리 놈 지금 어딨니? Aho tuvugira ahangaha se ondari aherereye. 이따가 지금 리조트로 오는 중이랍니다. 그래? Rwose arimo kuba yakwerekera tuvugira ahangaha aza ahangaha kuri resort. 그럼 만나야지. Saba nacyo rwose kaduhure mpure nawe. 회장님. Nyakubahwa chairman. 회장님 아드님이 벌여놓으신 일 Ibindi bibazo umuzungu agiye kuba yateza 짚고 오겠습니다. ndakeka ndagaruka amaze kuba nabitunganya kangende. Ni umugore mugenzi kananga ngo mugenzi agiye gusoma amategeko y'igihugu cyabo asanga ahari ko mugenzi iyo urwaje umuntu uwo mugenzi urwaje ibye byose ni wo mugenzi umera nkaho ubikontora muri iyo minsi umurwaje ndetse mugenzi agiye kuzana icyo bita ngo ni guardian application kwaka mugenzi uburenganzira bwo kwita ku murwayi. Muzehe ugira ngo muzehe niyegutse arahaguruka. Muzehe ubwonko bwe burimo buragenda bukagaruka buri kanya nya yegutse aseka ntabwo zaraseka iki nawe undebere filime nyamara bazomerwa tu. Sasa kuno ku ruhande hari rwose onye uburenganzira kananga bwakabuzanye gusa ahantu bari harakonje baze kuri karagita ngiyo tractor. 자라! Yego Jarake. 도대체 무슨 일이야? Urimo gukora ibiki? 들었구나. Wumvise amakuru? 너도. Bakumenyesha inkuru y'ibitangaza byabaye. 이 제하고 떨건 이들. Aho bya gusanga njye kuba najya kuri bya biro bya wa mugore muka data. Gusa rwose njye vuba tujye muri Amerika njye nawe. Gwiki? Muri Amerika sagana gukora iki? 한 시간쯤이면 일처리 끝날 거니까. Umva rwose nkeneye isaha imwe ngo nitunganye ahasigaye njye nawe tujye muri Amerika. 다리 씨. Yewe dari aramukupa. 뭐라십니까? Avuze ngo iki? Mugenzi ni wa mukunzi wa kananga nanuzana na manager ma. 본부장님. Yasigenera manager. 지금 다리 씨가 법적으로 대응할 만한 게 뭐가 있죠? Haba itegeko ryayo byose ryarwanya uriya mugore n'umuhungu we. 님한텐 Mbatuma ngubwire. 아무것도 없을 겁니다. Kubwo uriya musore wacu yanga masa cyangwa mugenzi umuhungu wa muzehe ondari ntacyo rwose cyashoboka. Nta tegeko iryo ryose ryamurengera. 그런 거죠? Mugenzi yakaje. We ngo mugenzi abandi bose bavuga ko babuze amategeko yamurengera, ngo we mugenzi hari itegeko yabonye ryamurwanaho, ndetse mugenzi ryatuma mugenzi abona uburenganzira bw'ibyase bwakaje. Ahangaha yaje rwose mugenzi urwandiko rwitwaje ni guardian application, mugenzi arayizanye bose abemeze. Kananga naramukurikira, Kananga mugenzi we. 아, 윤배 씨. 진짜 그렇게 훈경계시 신고서 하나 갖고 해결이 다 돼요? Ase musore, kuza hano rwose tukaje cyane kimwe ko byatuma ubona uburenganzira bwose ushaka. 뭐 떡이나 드세요. Umva, wimbaze ubusa, ahangaha ntabwo nje gukina, nje ndi serious. Babonye ko nta mikino mfite. Kananga kwa leta y'ugongo arinjira indani, ntawe umukoraho, ni kwase. Sasa nkuko yakaje, barambona tu, barambona ngo yitwaje byeze urwandiko rwo kwaka mugezi uburenganzira bwo kuba umurwaza, kandi byeze n'undi murwaza wamuruta, kuko umugezi wagiye kurwaza ni se umubyara. Bivuze ngo undi wese waza asaba mugezi uburenganzira bwo kuba umurwaza, uyu bose yabatsinda ko yakinjiye. Yewe, sasa kwa ruhande mugezi kwa pyunganga kanye kwa nyiragasurira mugezi rwose, mugezi yaje ku ruhande koko mugezi arero yo byose ibintu byikananga mugezi yasabye ari byo ko mugezi ari bya nyabyo. 이사님, yewe mva nkubwire, uwo ndari rwose arahangaha kuri hoteli yahageze. 그래? 지금 어디 있니? 회장님 방으로 가셨습니다. Ahubwo tujya gusanga yagiye muri biro ya chairman, ngeze biro yose yahoze akoreramo yagiyemo indani. Yakaje ahangaha bazana akora icyandiko bashyira imbere. 제 비서 아줌마, 이게 뭔지 아시겠어요? Ati rwose kereteri ajuma, 후견 개시 신고서라는 거. Uru nguru ni urwandiko rusaba kuba umurwaza umurwayi ariwe data. 그래, Yego, ndarubona. 그렇게 적혀 있구나. Ndetse rwose ruranditse, ndarubona. Amwicara imbere ni mukase n'umuzana n'umuhungu, ubwo n'umuhungu wa w'umugore wanjye wase. 후견인은 Itegeko ry'abasivili, itegeko civil, itegeko runaka rwose 99 ameze gusa gusa aravuga mva amategeko sasa. 민법 제904 Civil law number 949. 후견인은 비후견인의 재산을 관리하고 rigaragaza ko rwose umurwaza ariwe ucunga imitungo y'uwarwaje. 법률행위에 대하여 비후견인을 대리한다. Kandi rwose umurwaza igihe cyose afite imitungo y'uwarwaje afite uburenganzira bwose busesuye kuri iyo mitungo. 그러니까 Ndakeka icyo mvuga ngo uracyumva neza. 예, 우평님의 모든 재산은 Imitungo ya data yose, chairman w'ubyunga ariwe data umbyara, 아, 우온다리 관- yose ngiye nk'umurwaza we ndetse umuhungu we ninjye yose ugiye kuyikontorora. 그 재산에 관한 법률적 대리권 역시 나한테 있다는 말입니다. Ndetse rwose ubwo burenganzira bwose bugiye guhabwa ngiye mwenyewe. 알겠습니까? Urabizi neza. 그래서 None 뭘 어쩌라는 거지? ushaka ibyo urimo gusakuza uvuga tubikoreho iki? Yitonze sasa kuna kora myinshi kananga kazi nyiragasurira. 아, 작은 회장이 띄운다고 동네방네 소문난 그거? 아, 그 이평강 씨 헷갈리게 자꾸 말 시키지 말아요. Ndetse rwose kugeza ngo bano baganira bugeze amategeko yose ari ahangaha. 에 관한 권리의 득실 변경을 목적으로 하는 행위에 일을 하는 일은 친족회가 이를 취소할 수 있다? Mugenzi uyu asoma ahangaha ngo mu gihe umurwaza akoresha imyenda amategeko y'uburenganzira n'uburenganzira yahawe ku mitungo y'uwarwaje, iyo awukoresheje mu buryo butari ubw'inyungu kuri kampani cyangwa ku mitungo ya nyiri ubwite, arabyakwa. 이거 아니잖아! Karabaye, ntabwo ari byo, acaho yirukanka. 어쩌라뇨? Ni iki se? 이걸 보고도 모르겠습니까? Ntabwo mvuga ahangaha urimo kubona neza. 이 우평원 회장님이 가진 모든 imitungo yose data yose 재니까 ni njyewe ugiye kuba mwaho rwose uri mu biganza byanjye, yose ni iyanjye. 를 삶아먹든 팔아먹든 Kandi mu gihe nyihawe ndakora ibyo nshaka byose. 알아서 하겠다고요. Sasa mugenzi uyu nguyu afite itegeko 949 gusa, mugenzi kuvuga ku bandi, mugenzi nyiragaso yasomye mugenzi itegeko 950 tandukanye n'iry'uyu ahangaha. Abandi bavayo, havayo manager na wa mukobwa se mugenzi ngo ni Jacques na avocat cyangwa mugenzi lawyer hani. 후견인이 피후견인의 재산을 임의로 처리할 수 있는 권한이 있습니까? Yewe avocat, ese iyo umurwaza aha uburenganzira ku mitungo y'uwarwaje, hari ubwo afite ko icyo ashaka cyose nk'uko abishatse? 예? Gwiki? 우온다리가 회장님 후견인 신청을 냈다지 않습니까? Ntabwo amenya ko rwose uondari yatse uburenganzira kugira ngo abe umurwaza wa se. 있습니까? 없습니까? Ese arabyemere cyangwa ntabwo abyemere kuba yakora icyo ashaka cyose ku mitungo y'uwo arwaje? 없습니다. Ntabwo abyemerewe, we arabyumva uwaje akomeza yabyimbye. 들었니? Urabyumvishe neza? Arahaguruka. 무슨 Ushaka kuvuga iki? 권리가 없는 거예요? Ntabwo mfite uburenganzira bwabwo bwose nk'uko mbishaka. 하지. 후견인 신청이 받아들여지면 2개월 안에 회장님 재산 조사에서 목록을 작성하는 권리. Musore muto rwose mushaka kugira ngo kuko bihabwa ko birabwa gusa none bisaba amezi kugira ngo banze rwose babiverifiye neza. 그 권리라도 Ndetse rwose kugira ngo uburenganzira bwose ubuhabwe byafata igihe. Ntabwo babihabwa none bataramenya imitungo ya muzeranga niki ihari. General manager. 우원달 이사 Umusore wacu Ondari. 교육 좀 많이 시키셔야 되겠어. Ndakeka ukeneye umwigishe byinshi ufite byinshi atazi. Umugore acaho n'umuhungu acaho. Sasa mugenzi uyu yahubutse. Mugenzi ntago amategeko yasomye neza ngo ayarangize. We yasomye iryari rijyanye n'ibyifuzo bye, ariko mugenzi ntabwo yasomye mugenzi yari riri munsi. Ivuga mugenzi nibwo mugenzi umurwaza bihawe. Abihabwa mugenzi iyo nyiri imitungo we ubwe. Imitungo imeze nk'irimo kuba yazama cyangwa imeze nk'irimo kwangirika. Nibwo umurwaza ayihabwa. Mugenzi asotse ababaye arasebye. Nimba iyi mitungo mugenzi yamuseye itaratanya mugenzi kuba yakwangirika. Mugenzi atangiye kuba yahomba. Nta mpamvu yo guhabwa mugenzi uyu umurwaza ngo ari uyicunga. Abavuga ati mugenzi musore muto iyo bamuzeye ibintu by'ibyo bimeze ngo bitangiye kuba byahomba. Nibwo twareba byakwe tukabihawe kugira ngo bari bikontorora. 어떻게 회장님이 관련된 일인데 그렇게 쉽게 생각할 수 있니? ndetse mugenzi kuba myiza konkurana myiza umukobwa mubaza umukobwa muto ajara akavuga ati ese kucyumva ko byose bijyanye na muzehe byari ube ibintu byoroshye. 미안해. Ndatumbabarire. 마음이 급해서 그랬어. Impamvu yakoze no kunaniwe kwenda ntagira kwihangana muri nje. 그건 또 뭐야? Ese ibyo uvuga ngo byo kujya muri Amerika ni ibiki? 후견인 제도 이용해서 리조트 팔고 미국으로 도망치자는 거였니? Ese wagira ngo rwose ubanze uhabwe imitungo ya muzehe makwiyabwe yose uyigurisha asigaye ubone ubuhungu muri Amerika. ndetse mugenzi kananga avuga ati 존스 호킨스가 유명하대잖아. 리조트 판돈 쏟아 부으면 hari umuntu bita John Hopkins wagiye w'umuhanga mu kuvura ibijyanye n'ubwonko. 회장님이 원 narinzi ngwenda baye ngiye nkamwaka amafaranga ndayadufasha akavura muzehe. 리조트 매각인 것 같아? None keka muzehe akashima ko bafata company yose ukagurisha kugira ngo agende umuvuze. 그럼 나더러 어쩌라고. None ushaka nkora iki? 리조트만 꿈꾸며 살았던 아버지도 제대로 못 버텼는데 N'ubundi ya mitungo yose data yaharaniye yahoze iteka ryose aharaniye kugira ngo azagereho ntabwo nyina yakontora ngo mbishobore. 나처럼 골프만 치던 놈이 umuntu nkanjye 리조트에 대해서 뭘 안다고. nta na kimwe kijyanye no gucunga hoteli ya data uretse kuba nzi gukina golfe gusa. 아버지가 일궈놓은 꿈까지 망가뜨리라고? 다리 씨. Ese ushaka byose yaharaniye byose bibe imfabusa ndatumva dari. 내가 왜 리조트에 취직했는지 waba uzi impamvu neme kuba nakorana n'abagiye gusimbura so muri hoteli? 있어? 알아. 나고라면 ndayizi. 아니까 더 급해서 그랬어. 관자랑 네 인생 엉망으로 만든 것도 바꿔주고 싶었고. avuga ati rwose byose ndabizi. 어떻게 해서든 낫게 해주고 싶었어. 근데 해보니까 난 아니더라. avuga ati ndabizi nzi impamvu umese nzi n'impamvu wasebye nzi n'impamvu rwose nyifite kuba navuza data. 관자락. kwana jaraka. 나 진짜 엉망진창 쓰레기 같은 놈이거든? ndabizi ko ndi umwanda udafite ejo hazaza. 그러니까 iki ntazi. 나한테 더 이상 아무것도 기대하지 말래? gusa rwose ntabwo ushaka kongera kugira icyo cyose uteganya kuri njye cyazaza. 좋다는 거니? saba nacyo nawe kubishaka. 내가 정말 재영이하고 손잡아도 gusa nawe banza wibaze. 하는 거야? mbaye ngiye undi muntu akanjyana wabyakira ute? mbaye njyanywe na Yanga Ryu muhanganye. 결혼을 하든 네 마음대로 하라고. aho wajya hose ntacyo ushaka muzajye mushyingira gusa ntacyo bimbwiye. kora icyo ushaka cyose. Mugenzi umusore yari yapanze ngo mugenzi inshuti n'abahawe iyi company ya se ayigurishe mugenzi ngo amafaranga yose afata mugenzi ayashore avuze se nta kindi. Ndetse mugenzi umukobwa mubaza tukwere icyo uvuga ko ibijyanye na so ari ibintu byoroshye byapfa kurangizwa n'akantu k'amafuti. Kuki utabanje ngo wihangane? Mugenzi ndavuga ati mva ngubwiye muzehe nako mukobwa muto Jarake nge ndi umuswa ntago data byaharaniye byose nashaka kubikontorora ngo mbishobore. 사자 ku ruhande. 싸웠다간 우이사가 너무 망가지는 거 아닐까요? 리조트 내 이미지도 갈수록 안 좋아지는 것 같은데. mugenzi abwira mugenzi ntuza mugenzi we Mati dukomeje gutya iyi company yakomeza isebe kurusha uko twe tubikeka. 그러게 말입니다. byo ko nanjye ndabyumva. 아무래도 이제 시작하는 게 낫겠죠. 예. ndetse bagatse rwose kujya rwose gatangira hakiri kare dutangire nonaha. 님 공증서를 정식 안건으로. Avuga ati rwose reka umunsi w'ejo aribwo uzagaragaza urwo rwanda ku mugenzi bimeze nka notarization ubwo burenganzira uzabashyira ahagaragara. Sasa aha ku ruhande Kamenyezi ubwo yari yagatashye ngeze aho muzehe yararyamye ntawe uhari. Ngiye muri dushe nta muntu urimo. Ni Mademoiselle Ryu, nako mugenzi Mademoiselle J, mukasa w'umuntu. 님 어디 가셨습니까? Yewe, chairman yaba yagiye he? 오셔서 무슨 검사 받으러 가신 줄 알고 Aha yagiye kare, nakeka nagera ko yaba yagiye kwa muganga kwivuza. 있거든요. Gusa imyenda ye yose irahari. Mugenzi mzee yagiye, ntawe uhari. Umugore yikanzemo. Saha neza kubwo yagatashye ni Kananga. Ngeze atashye yihebye. Ibintu byose yarazi ngo biroroshye, mugenzi ntabwo byoroshye abe namba, birakomeye. Ntabwo ari imikino. 야, 내 인생에 있어 이렇게 구체적이고 Yewe, ni ubwa mbere mu buzima bwanjye rwose nsebye birenze uko mbikeka. 950장이 Ntabwo nabisomye nabi. Amategeko yagiye yose asoma nabi, yasoma uko yari akwiye kuba yasomwa. Uretse ibinsakuriza reka kunesha umutwe. Mugeze amategeko yagiye asoma 949, gusa mugenzi hasi ari 950 imuvuguruza. 달굽는 분한테서 얻어온 거니까 Nanga yagiye gukoreshereza ibitumbuka kugira ngo uze kurya. 내가 그지냐? Yabonye rero ndamusabiriza abita hasi ikigo gikira mugenzi nguyu Ise yaje mugenzi aruzaniye amandazi yo kurya. Mugenzi basi rubeho baraserera. 사람 성인 생각도 안 해요? Aza kuja wabaye iteka ryose najye gusaba ibintu ngurya kuri neza ukabwira none urimo kugeza kuncu wica amazi. Ndanga telefone irasona. Aba mugenzi iteka bahora mugenzi bashwana we Kananga n'umukobwa. Telefone irasona. 뭔데요? Niki mugenzi amagawe na mukase. 회장님, 네가 모시고 있니? Yewe, isomo ndi kumwe. 무슨 소리입니까 지금? Nshaka kuvuga ibiki nonaha? 그럼 회장님 어디 가신 거지? Ndakubaza isose n'ahandi n'ahandi yaba yagiye mutari kumwe. 어제 병원에 안 계세요? Data se ntabwo ari kwa muganga? 나한테 묻고 있는 거 아니니? Niyo mpamvu nyine ndimo ndakubaza. 병원 근처에도 모르게 와갔으면서 그걸 왜 나한테 물어? Wambwiye ngo se mu gihe hafi gusa niba nafite kujya hafi rero ushaka kumbaza ahari. 아버지 후견인 하겠다고 한 건 다시 쪼였니? Oya, byose nibyo nibibaye kuko nyuma bavugiye ngo ukeneye kugira ngo ube umurwaza wa so. 네 아버지 Ye musore muto, 당신이 맨발로 나가셨어. iso yavuye aho yari arwariye ndetse yagiye nta nkwi na n'inkweto yambaye. 우원달 Yewe Ondari, 후견인 할 자격조차도 없는 놈이구나. 여보세요? 여보세요? Ati u Ondari rwose nakwiye kuba waba umurwaza wa so. Ararukupa. 않는다고요! Ndamwishaje bakamwiboneye ikigo kiranga mugeze gusa yabuze ndetse mugeze gusa yavuye aho yari arwariye yagiye mugeze ugatambaye n'inkweto. Mugeze naze yatumukiye hehe? Bageze mugeze aho yari arwariye, mugeze ntibamusanga, ntibazi yagiye. Mugeze ni muzehe iso Kananga. Yewe, reka guhera ifuti. 그렇게 막무가내로 어떻게 찾아요? Ntabwo wagera ugenda ibirenge gutyo, watinda, reka gutware. Mugeze ngo muzehe yabuze, ntibazi yaburiye he. Saza kuno ku ruhande. 실종되셨다고요? Ye, chairman yabuze. Ndati yego. 찾으러 가는 길인데 Nanjye rwose nanjye kujya kwa najya kumushaka, ushaka tujyane? 네, 그렇죠. Yego, ntacyo rwose, kanze tujyane. 리조트 직원 중에 최소 근무 Sasa ahangaha abakozi bose bakiriye inkuru ko muzehe yabuze. 알았어, 수고. Abakozi bose bose muri hoteli ya muzehe bamenye neza amakuru ko muzehe yabuze. Ntabwo bazi muzehe yaburiye hehe, ngo yagiye nimba yashimuswe simbizi. Ahangaha kuri moto abakozi babiri bajya kugenda. 네 거 아니지? Asore mu biki? Moto se ya moto wayitiye? Ndetse nayitiye. 내려 임마. Sasa reka ngutware. Mugeze muzehe yabuze, ntibazi baramushakira he, nimba yashimuswe simbizi. Yezu akagiye bajya myezi kumushaka mu mujyi hose. 아버지! Papa! Yezu aje amushaka imihanda yose yava myezi yari arwariye ndetse mugenzi yagiye. Gusa hari ugusanga mukaso agutelefone kugira ngo mugenzi iso yabuze ubwe ari wamurigitishije. 혹시 수영 일어난 사람 못 봤어? Mugenzi imitungo si ikintu. 어디 가서 찾나? 회장님! Hari ugusanga ubwo yari yapanze ngo muzehe bapanga mugenzi bavuga ko mugenzi muzehe yabuze aho mugenzi yamupangiye ya nanga zirashakisha. Ese muzehe arabona katurebe? Ese aramubona simbizi. 저뭐 찾았어요? 아니 아직 못 보셨어요? 도대체 어디 계시냐? 수했나? 회장님! Abapagasi bose barimo gushakisha, ntibazi muzehe ziherereye he. Kuri nguyu yakaje abona hakurya umurimo wo gutambuka wambaye ibirenge. Ku muhanda papa Kananga avayo. Sasa dore ngo aravayo, hakaza imodoka yahoreye yirukanka. Bahagaze mu muhanda, kamyo yaje imurebamo neza. Bahagaze mu muhanda, Kananga nasenguriye hakurya, ese nibazamusanga? Kandi ikamyo irimo kuza basanga bombi mu muhanda umwe. Bahagaze mu muhanda, papa kamyo yakaje kuri Kananga. Mugenzi nuko igenze, dufungiye ahangaha, naho ubutaha.